Ufite 60, umuntu akakuriganya 50, ukoze surface wasanga agutwaye ikibanza kijya kungana n'aha ngaha, ubigereranije ukabihuza mu buryo bw'imibare. We yavuze urugero rutoya ati inkoko ebyiri izi zigura 10,000, imwe ya bitanu bitanu bitanu, agasuzuguro kajemo ukayiburana kugeza igihe ati ugatanga ebyiri, nta mu bwenge uzaba ari heza. Ariko ibyo byose ngo ntacyo bizabasha kubamarira. Bene data, inshuti zanjye, mureke twishingikirize kuri Yesu wenyine. Haleluya, amen. Twishingikirize ku ijambo ry'Imana, dushakashaka ijambo ry'Imana kuko ariryo rizaturengera, niryo rizadukura muri iyi si y'intambara n'amahane zidashira. Mujya mwumva intambara z'urudaca mu bihugu by'Uburayi, abantu bakarwana intambara z'urudaca, imyaka itabarika zikanga gushira. Aho ngo ni ukurwanira iby'isi kugira ngo barunde bagwize ibyo mu isi, ariko ijambo ryahakanye rivuga ngo ntacyo bizabasha kubamarira na mba, ntacyo bizabamarira. Ndagira ngo abwiye itorero ry'Imana rya Rugoma, mpereye ku ijambo rya mbere nabandikijeho, nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, mumwambaze akiri bugufi. Gukiranirwa areka ingeso ze kandi areka n'ibyo yibwira hakiri kare. Amose abivuga neza, w'icyo gihe nikigera n'abantu bazashaka ijambo ry'Uwiteka, ariko ntabwo bazaribona kuko bazaba bamaze kugera mu gihe cyo kurishaka bitakiriho. Ariko amahirwe yawe ni none. Icyo ntacyo Uwiteka azadutwara, ariko nabahakaniye Pasiteri Francois ngo azakibatwara, azakibatwara byanga byakunda. Nta jambo Imana ivuga ngo rihere, azakibatwara. Umwanya wawe ni rero. Tugeze mu mwanya wo kwinginga Imana yacu kugira ngo idukure mu byo twibwira. Ntacyo bimariye, nta n'icyo bingejejeho. Tera intambwe ya mbere injyana mu mwanya wo gushaka igishakwa kikiriho, igishakwa kigifite umwanya wacyo, aricyo magambo y'Imana. Ninde ubaye wa mbere muri uyu mwanya kugira ngo tuze kumufasha gusenga Umwami Imana yacu imugirire neza, kuba intambwe imwe gusa abateye. Jambo ritubwira neza ko iyo uteye imwe, abamarayika b'ijuru bavuga impundu bakavuga bati tubonye umunyago. Haleluya, amen. Ninde ubaye umunyago wanjye muri uyu mwanya? Mani kumbera umugisha mu izina rya Yesu. Ngwino uhagarare hano. Natuzaniye umukeka, nabonye umukeka aho ngaho, batuzaniye umukeka. Tuzaniye umukeka aho ngaho. Uhagaze aho ngaho. Wa kabiri ninde muri uyu mwanya? Ntugire isoni, ntugire isoni. Niwe uraba urimo kwihemukira ku giti cyawe. Yewe wa mugabo we, yewe wa mugore we, ngwino winjire nyamara, ngwino winjire. Urugo rwa data rurakinguye. Ngwino ugerageze gushakashaka ibishakwa bikiriho, ibishakwa bikiboneka. Ngwino winjire mu mwanya wawe, ngwino winjire. Amahirwe, amahirwe, amahirwe ku rubyiruko rwacu, amahirwe ku babyeyi, amahirwe, amahirwe ku bagabo, amahirwe, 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 amahirwe.